tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu kitwa Joy for Life Show. Mu by'ukuri ni ikiganiro aho dufata umwanya wo gusangira ijambo ry'Imana hamwe nawe kugira ngo ubeho mu buzima bwiza, ubuzima bw'umunezero. Imana ishimwe cyane. Nitwa Pastor Blessing Ingabire Muziga, ndanezerewe cyane kubana namwe muri iki gitondo. Imana ishimwe cyane. Ndabizi benshi muri mwe muri kwitegura kujya ku kazi, abandi gukora imirimo itandukanye, abandi kujya ku ishuri. Rero ndakubwiza ukuri, mu minota mikeya, minota itarenze 20 turaza kuganira ijambo ry'Imana hamwe nawe kugira ngo ubashe kugira umunsi udasanzwe ushingiye mu ijambo ry'Imana, uhagaze mu ijambo ry'Imana ukomeye. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi tufite ijambo ridasanzwe shaka gusangira namwe nkoresha agatabo kitwa Urusobe rw'ibiriho. Ni agatabo kadasanzwe aho haba inyigisho zidufasha kuba muri iyi si turimo. Haleluya. Ndetse kurushaho gusobanukirwa abo turibo muri Yesu Kristo, abo turibo, ibyo dushoboye gukora, ibyo dufite nk'abakristo, cyangwa cyane cyane uruhare rwacu nk'abakristo muri iyi si turimo ya none. Imana ishimwe cyane. Rero ntatinze nagira ngo ukurikire ndetse ubwire n'abandi bose bicare hamwe nawe bumve iri jambo muri buhabwe umugisha. Imana ishimwe cyane. Rero umutwe w'ijambo ry'uyu munsi uravuga ngo ujye witegura mbere y'umunsi mubi. Ijambo ry'Imana itwereka neza ko habaho umunsi mubi ku muntu uwo ari we wese. Iminsi mibi rwose bibaho, birahari, ariko ikitunezeza nuko Imana yaduhaye ubumenyi bwose kugira ngo tubashe guhagarara mu munsi mubi. Yo habaye umunsi mubi, ukahita umenya uburyo ugomba kwifata, ukamenya ibyo ugomba kuvuga, ukamenya uburyo ugomba kwitwara. Imana ishimwe cyane. Rero kenshi kera narasobanukirwa ibintu bimwe na bimwe mu ijambo ry'Imana. Navuga ngo umuntu mwiza yahura n'umunsi mubi, yagira umunsi mubi gute? Numvaga ko abagira imisi abahura n'ibibazo byinshi no kuba hari ikintu kibi bashobora kuba barakoze mu buzima bwabo, ariko ntabwo ari uko. Satani yagerageza buri muntu wari we wese. Rero n'umuntu mwiza ushobora no kubona umuntu mwiza rwose ariko akahura n'ishano n'ikibazo gikomeye cyane. So ibi bintu bibi biba kuri buri muntu wese, ariko wa wundi wamenye ijambo ry'Imana ni ukomeza guhagarara. Rero ngiye gusoma Abefeso 6:10 kugeza ku 13. Ijambo ry'Imana ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Hanga ni ijambo ridasanzwe. Gukomera mu mwami ntabwo ari ku bushobozi bwawe bwite, ahubwo mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, kuko dudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka umwijima w'iyi si n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Imana ishimwe cyane. So iri jambo riratwereka ko hari umunsi mubi ku muntu wese, ariko Imana itubwira tugomba guhora twiteguye. Haleluya. Niyo mpamvu hano ijambo rivuga ngo tugire gute? Tutware intwaro zose z'Imana. Imana ishimwe cyane. So igice cya mbere cy'icyanditswe tumaze gusoma kirakuburira gukomera mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe. Umwami ntajya atubwira gukora ikintu tudashobora gukora. Imana ntabwo yakubwira ngo kora ibi azi neza ko udashobora kubikora. Iki Imana yatubwiye gukora duko ko dufite ubushobozi bwo kubikora. Yaduhaye ubwo bushobozi bwo kubikora. Haleluya. Niba avuze ati mukomerere mu mwami, bivuze ko hari icyo ukeneye gukora. Akomeza gutanga amabwiriza mu murongo wa 11. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara budatsinzwe. Haleluya. N'uburiganya bwa Satani.
ari byo tugomba gukora. Akenshi twize ko tugomba guhora twamagara Imana, Mana tabara, ariko mu by'ukuri Imana yaduhaye intwaro kugira ngo tube tayari yo Satani yagize gute yaguteye. Aba ngo ambara intwaro z'Imana zose kugira ngo uzabashe kugira gute guhagarara mu munsi mubi. Nutegereze mu cyo kibazo kikugereho utangire guhamagara Imana. Nibutse igihe Mose yari imbere y'inyanja itukura, inyuma hari Egiputa nini abasirikare baza nine kubica. Yatangiye gutaka Imana, avuga ngo ntago ari igihe cyo gusenga, avuga ngo kora gutya, rambura ukuboko kwawe, haleluya, tandukanya iki inyanja itukura. Rero ari Imana yifuza ko dukora, ari byo yifuza ko dukora. Yaduhaye strategy y'uburyo tugomba guhagarara mu munsi mubi, haleluya, Imana ishimwe cyane. Niwambara intwaro zose z'Imana nkuko yabivuze, uzabasha gutsinda imigambi, gahunda, amayeri n'imitego by'umwanzi. Uzabasha kujya gute kuhagarara. Imana ishimwe cyane, haleluya. Impamvu benshi bahungabana iyo bahuye n'ibibazo nuko badakora iby'ijambo, nuko batigeze basoma ijambo ry'Imana ku giti cyabo. Batekereza ko hagira umuntu gusa ubigisha. Ujye ufata umwanya, fata Bibiliya yawe, wiga ijambo ry'Imana, haleluya. Harimo ibintu byiza cyane mu mirongo twasomye rero y'icyanditswe. Imana yaduhaye amabwiriza asobanutse y'icyo tugomba gukora. Icyo yavuze mu murongo wa 13 ni impamvu y'imirongo ya 10 kuza mu murongo wa 12. Hari umunsi w'amakuba, hari umunsi mubi, uba ukwiye kwitegura, haleluya. Hari umwanzi hariya hanze ushaka uwo amira, kandi iyo abonye ayo mahirwe arakubita. Iyo abonye amahirwe yo kukwica arakwica. Rero twebwe ni amahirwe tugomba guha Satani. Imana ishimwe cyane. Ariko nituyobewe amayeri ye, tuza amayeri ya Satani. Satani ntabwo ari we shingiro. Igihe cyose ukomeye mu mwami, ukomeza ijambo rye mu mutima wawe no mu kanwa kawe, haleluya, uzahungabanya umwanzi igihe cyose azaza. Hangaha ni ibintu bikomeye ugomba gusobanukirwa. Akenshi abakristo benshi hirya no hino, icyo akora amara hafi amasaha yose avuga ibya Satani. Satani yagize gute, kanaka yagize gute, rya ni Satani, imyuka bibi. Ibyo atekereza buri gihe ni Satani. Ibyo utekereza, ibyo uvuga ni ibyo uzahora ubona. Imana ishimwe cyane. Rero hangaha ntabwo ugomba guha Satani free advertisement cyangwa se marketing. Turavuga ngo ibyo Satani yakora byose, ibyo ntabwo ari cyo gikomeye. Igikomeye ni Imana yampaye, ubushobozi Imana yampaye, nibyo ngomba guhora ntekereza, nibyo ngomba guhora nibwira. Ibyo Satani yakora byose, uwo yakoresha uwo ari we wese, ntacyo bimbwiye. Icyo nzi cyo, ubushobozi ifite buri hejuru bwa Satani. Intwaro ze zose nta bubasha bifite kuri nge. Nicyo cyambe. Rero ntabwo nshaka kwicara umuntu akatangira kumbwira intwaro za Satani byose, ibyo narabirenze. Icyo nzi cyo, uri muri nge aruturi mu isi. Imana ishimwe cyane. Rero kubera ibyo ngomba gukomeza ijambo ry'Imana mu mutima wanjye. Ntagomba gukomeza ibitari byo, ahubwo ijambo ry'Imana mu mutima wanjye. Yavuze ngo mu mutima wanjye ndetse mu kanwa kanjye ngomba guhora mvuga intsinzi ifite muri Yesu Kristo. Ngomba guhora mvuga ubuzima buzira umuze Imana yampaye muri Yesu Kristo. Hallelujah, glory to God. Icyo gihe Satani ntabwo azakugira gute, ntabwo azakwegera. Imana ishimwe cyane. Nubwo wakumva mu mutwe utangiye kukurya, uvuge ngo Imana ishimwe cyane, uri muri nge ari turi mu isi, ubugwaye ntabwo bifiteho ububasha. Ariko iyo uvuze ngo ye baba we ndashize ndapfuye, nkunda kugwara umutwe aya masaha, ndakubwiza ukuri,
ubu uwo uhaye iki Satani umwanya mu buzima bwawe, kubera ibitekerezo, kubera ubwoba. Bene data, muri iyi si ari ubwoba hirya no hino, kubera indwara, kubera ibintu byose. Abantu bibagiwe imbaraga z'Imana, bibagiye ubushobozi Imana yaduhaye hejuru y'indwara yariyo yose. Yariyo yose. Ijambo ry'Imana ngo izina rya Yesu bifite ubutware hejuru y'amazina yose. Ntago yavuze ngo bimwe. Haleluya. Kandi avuga ngo iyo tuvuze mu izina rya Yesu Kristo amavi yose arafukama akumvira. Imana ishimwe cyane. Rero ntabwo ugomba kugira ubwoba. Nubwo bavuze ngo hirya no hino biturashize, baba ngo ya ndi mu mwami Yesu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Igihe cyose ijambo ry'Imana arizo ntwaro zawe, uzahora utsinda. Igihe cyose wakoresheje ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni inkota y'umwuka utsindisha umwanzi. Niyo mpamvu Yesu nawe ageragezwa na Satani. Icyo yavuga ngo niki? Biranditswe ngo. Haleluya. Nawe rero nicyo uri kuvuga. Tangira wiga ijambo ry'Imana. Uhora ubana natwe, uzarushaho gusobanukirwa iby'Imana yaguhaye. Haleluya. Haleluya. Ndetse ukora uko ushoboye, uduhamagare rwose kuri nimero uri kubona kuri televiziyo. Haleluya. 60-90. Haleluya. Uzaduhamagare, hanyuma tuzaguha kano gatabo for free rwose, kugira ngo nawe uzajye ubona uburyo wiga ijambo ry'Imana. Ni imfashanyigisho igufasha kwiga ijambo ry'Imana, kandi gasemuye mu ndimi zirenga 3000. Niko gatabo ka mbere mu isi k'imfashanyigisho. Haleluya. Mu ndimi zitandukanye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Rero ugashatse mu Kifaransa, ugashatse mu Cyongereza, turakaguha rwose. Hamwe na Bibiliya yawe uzarushaho gusobanukirwa imbaraga ufite, ndetse ugasobanukirwa intwaro Imana yaduhaye kugira ngo tubashe kugira gutsinda Satani igihe cyose. Rero nagira ngo tuvuge iri sengesho hamwe. Haleluya. Aho uri ndagusaba kuvuga iri sengesho hamwe nanjye. Ni iby'ingenzi cyane kubivuga bivuye mu mutima wawe, ndetse ukatura n'akanwa kawe. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana idusaba kumva ijambo ry'Imana, ndetse no kwiga kwatura ijambo ry'Imana, ndetse gusenga ukoresha ijambo ry'Imana. Haleluya. Rero nagira ngo usubiremo hamwe nanjye uvuga uti mu izina rya Yesu Kristo ndakoresha ubutware mfite hejuru ya Satani, kandi ndasenya imigambi ye, gahunda ze, uburiganya n'amayeri ye ku gihugu cyanjye no mu mujyi wanjye. Haleluya. No ku mujyi wanjye. Hamwe n'ijambo ry'Imana mu kanwa kanjye nsindana ubwiza n'icyubahiro, ntegeka kandi nganza mu bibazo. Amen. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero Imana ibaho umugisha. Rero gucengera ijambo ry'Imana ndagusaba gusoma Yohana wa mbere igice cya 4 umurongo wa 4. Usome nanone Yakobo 4 umurongo wa 7. Wasoma Abefeso 6 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 18. Ni byiza kwandika ibi byanditswe kugira ngo nyuma uze gufata umwanya wo kusoma. Haleluya. Kandi nkuko nkunda kubibabwira, ni ngombwa kugira kutoza abana bacu kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Kwatura ijambo ry'Imana no kurisangiza n'abandi. Rero mugire ibihe byiza. Imana ibaho umugisha. Murakoze. The Lord Jesus told us that this gospel of the kingdom must be preached in all the nations of the world, and then will the end come. For us with Rhapsody of Realities, we have made up our minds. We are going to reach everyone in the language of their heart, the language they understand best, so that we can shine the light of the gospel onto their heart. Right? So we're looking forward to the rapture of the church
To make this happen, we must take this message of the gospel of the kingdom in every man's language, reaching them in every tribe, every nation, every tongue. In adherence to the mandate given by our Lord Jesus Christ, members of the Translators Network International in Pakistan were all out to preach the good news of Christ's saving power with the distribution of Saraiki and Urdu translations of Rhapsody of Realities. We are reaching you all the way from Pakistan. The majority is Muslims and the largest minority are Christians. Then Hindus and Sikhs are also living here. We have 5 states of Pakistan. They are called Punjab, Sindh, Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa and Gilgit-Baltistan. The number of individual language is 74, and by the grace of God, I am pleased to announce that we are already working on 31 languages of Pakistan. Behind every Rhapsody language, there is a story. There is a story of hope. There's a story of faith. There's a story of sacrifice on the part of the translators, sacrifice on the part of the distributors, sacrifice on the part of the partners. We print every month and then we distribute and we send in different areas of the Pakistan. And through this Rhapsody of Reality, we are getting many testimonies, and we send some material to hospitals, different ministries. Ministers are using in their churches, even some schools. They have adopted Rhapsody of Reality for their morning session. The Pakistan ke chida Dr. Pastor Chris chide Canada Qatar کوم خلکو ته ممور کړی دي هغه ډېر خوشحاله دي هغه یې کړه چې دغه کې یو تسلسل دی او دا کتاب چې کوم خلکو لا ممور کړی دی کتاب دی او مونږ ته پکار دی چې هر یو قوم قبیلې ته دا موږ ورسوو او د Rhapsody of Reality بک پکار دی چې پښتو کې موږ ډېره زیاته دغه ټرانسلیټ کړو او د خلکو ته ورسوو چې خلکو د خدای طرف ته راشي. موږ ډېر خوشحاله دي هغه ټول څوک دغه په باره کې دعا وکړي. ډېر خوشحاله دي د ډاکټر کریس نه چې هغه د پاکستان دپاره یو ډېر نرم زړه لري د خلکو ته ډېر ورسوي. موږ ډېر د پاسټر کریس نه شکریه ادا کوو. Behind every language there is a story, and we want you to be a part of the story. Glory to God. There are 3 important ways you can be a part of the shining, the light with language cycle. Glory to God. You can pay for the acquisition of new languages by adopting a language. That just costs about ₦1 million. And you can actually also sponsor the distribution of existing languages, because we want to give the messenger angel wings to fly every month. Glory to God. And as many as we can reach, we want to reach them. So, and then of course you can sponsor the Rhapsody Lingual. We've had a Rhapsody of Realities online prayer conference in English, but now we are taking it further, penetrating a little further and bringing that message, the prayer time, to them in the language they understand most. God is counting on you, a man of God is counting on you, and we know we can, together with you, take this message to all the ends of the earth. We're looking forward to the end of this cycle, when we'll celebrate 1 million and more, over 1,004 languages and more this year. Glory to God, because you said yes and took an important step of faith. God bless you. I love you, and I'm waiting to receive you at the finish line. God bless you. murakoze rero kubana natwe, nizeye ko mwahawe umugisha. Haleluya, ko mwumvise ijambo ry'Imana, ko tugomba guhora twiteguye iminsi mibi. Haleluya, uko byagenda gute muri Yesu Kristo turarinzwe, tufite umudendezo, tufite amahoro. Haleluya. Rero ntagira ngo nifurize buri muntu wese amahoro y'Imana, gukomera muri Yesu Kristo, guhagarara mu ijambo ry'Imana,
kandi uko ukomeza kubikora ntabwo uzatsindwa. Ugire umunsi mwiza wuzuye umugisha w'Imana. Murakoze.